Banyarwandakazi mwashatse kwitabira iki kiganiro urugendo rw'impinduramitegekere nimero ibaye ya 70 na kangahera 74 twayigezeho. Reka mbashimire rero, mbasaba kuzirikana ya magambo meza y'indirimbo ya Kizito Mihigo ngo urugamba rwo kwibohora ntirurwanwa n'imbunda gusa, tururwane no mu myumvire, tururwane no mu mibereho. Ayo magambo arankomeza, nizere ko namwe bakomeza. Nukuri koko urugamba rwo kwibohora ntabwo rurwanwa n'imbunda gusa. None rero bavandimwe, reka nze nisuhurize nkuko tubisanganywe, mbaga nshaka kubasuhuza mu mashi ngababwira ngo mpangire musingo. Ntabwo nzi niba benshi bazi icyo bivuga, ariko abashiriro bansubiza nta kibazo. Mpangire musingo, hari umugabo nigeze kubona avuga iby'abashi n'amashi akagira ngo ntabwo ari umuco nawo ukwiye kubahwa, akagira ngo ntabwo ari abantu bakwiye icyubahiro. Mpangire musingo rwose. None ubu ndajya mbatoza amashi uko tugiye gutangira ikiganiro, mbanze mbigisha ijambo rimwe nibura ry'amashi, nko ku mpera y'umwaka muzamuzi kuvuga nka phrase yose mu mashi. Mpangire musingo niyo duhereyeho uyu munsi, nukuramukanya niko batangira mu mashi. Murakoze cyane. Reka nifurize uriya bwarapfubye TV no bwa mbere mubonye rwose. Mpangire musingo bwarapfubye TV, komera padiri wacu dukunda hano i Kanombe Kigali, tugukurikira turi benshi kandi turagukunda cyane. Komere rero mpangire musingo wowe bwarapfubye TV, ndagushimye nawe kuje aho ngaho i Kanombe rwose. Aho ngaho i Kanombe mukomere cyane, natwe turabakunda. Niyo mpamvu yewe singireba na televiziyo y'abafaransa, singimenya n'ibyivuga, mba nibereye aho i Kanombe nanjye ariho nshyizeho umutima ndi kuvuga ngo ba bwarapfubye baramutse bati. Emi the boss lady ndagusuhuza cyane. Ndagusuhuza ukomere uhogozwa nande, ariko ko ndi kubona amazina mashya gusa. Mumbabarire bibaho. Bon, mukomere murakoze. Hari uwitwa uhogozwa nande. Aba bantu ko mbona ari bashyashya. Karibu mpangire musingo ba uhogozwa nande rwose. Nawe uze ugira amahoro nkayo uri kutwifuriza. Emi the boss lady twagusuhuje. Umufasha Claudia Byambere, jambo uravuga igiswahili, jambo sana. Byambere rwose. Abanyarwanda bagomba kuvuga indimi, tugomba kwiga izindi ndimi twazivuga koko. Kera twariga tuvuga igiswahili, ukavuga ati uriya muntu ni umushizi w'isoni, cyane ari umukobwa. Umuntu uvuga igiswahili twumvaga ari kindaya n'abashizi b'isoni. None igiswahili nirwo rurimi muri East African Community ndetse no muri Afrika. Igiswahili n'ururimi ruri kugira agaciro gakomeye cyane, ahubwo mu rwige mushishikaye cyane ko ururimi rudakomeye cyane. Mba mfite isoni rwose abo muri Tanzania barambwiye mu igiswahili, nabo muri Kenya nsanga narakibagiwe n'ukuntu narangije segonderi. Muzabaza abo twiganye rwose ntibakurikiraga, na mwarimu yaravyemeraga ko narizi igiswahili, nanjye nariyemeraga icyo gihe. Numvaga rwose ndagasore kazi igiswahili kandi narakivugaga bampaye inka. None imaze imyaka 20 ndagikoresha, ibyo bavuga byose ndabyumva, ariko kugira ngo mbone amagambo yo kuba nakora discours, kandi barabinsabye rwose ko navuga mu giswahili kugira ngo muri Kenya, muri Tanzania, muri Kongo babashe kumva. None amagambo ndi kuyashaka, ahubwo ndasaba umwarimu niba hari umuntu rwose uzi igiswahili ushaka kunyifashiriza ngo tujye tukiganira buri munsi ni buri minota 30, yabangiriye neza nongere njibuke bidatinze nibura mu ntangiriro y'umwaka utanze abashe gukora ibiganiro mu giswahili. Igiswahili n'ururimi nkunda, n'ururimi rwiza cyane, ntabwo ari urw'abashizi b'isoni. Rero ururimi rwiza cyane mu rukunde, kandi kurwiga biroroshye. Amezi 3-6 waba uvuga igiswahili sawa. Kiswahili sanifu. Mu rukundo urwo rurimi mwuka byaramwe, cyane urubyiruko. Ururimi rw'igiswahili ntimurusuzugure, ururimi rukomeye cyane. Ego ndabasuhuje ba Joe, ndabasuhuje ba Karinu, ndabasuhuje ba Mushimire Jean Baptiste, ndabasuhuje ba Josine Rukundo waganiriye cyane uyu munsi. Waganiriye pe. Wana hope ijya mbere wahoze uganira nawe cyane. Just safe we ntiwahabura, urubo mu gikari wowe. Ndayishimiye Innocent, komera cyane, komera rero Domir, komera Ngarambe, komera de Sashiro nawe jya mbere. Kanyura ndagusuhuje. nibyo komera. Paul bro komera. Bavandimwe ndabasuhuje. Reka dutangire ikiganiro. Steven Wera sinareka kugusuhuza wowe, nawe na Helena n'umufasha namusuhuje, nuko yakomeje kuganira. Umva abavandi, Deputy Philibert wowe sinzi ibyo uri kutuganiriza hariya, ngo wowe rwose ngo nzi ukuntu
oya ntabwo ari Philibert wowe watangiye wivugira Depite Anshikiye disiko nari mubonye sinzi tundaza tubwira ngo Kagame ngo arahari rwose ngo arahari ngo yaramubonye banza bararanye bamuraye hafi Depite Philibert watubwiye ngo iki ndaza kubigaruka nta kibazo ariko banza ariko tubwira ngo rwose duhindura umuvuno ngo tureke kuvuga ibya Kagame wapfuye igihe utaramutwereka Philibert igihe utaramutwereka tuzamuvuga twamukuye he Murute nawe komera cyane Murute ngori Murute ubarwe da aha ngaho komera ariko Janeta zakuniga baramutwariye izina Jonathan Manda nawe komera cyane jya mbere bo bavande uyu munsi rero dufite insanganyamatsiko rwose ikomeye ureke Depite Philibert urimo kuganira hariya wivugisha utuntu ngo bareke kuvuga Kagame ngo yarapfuye ahubwo nyine igihe cyageze cyo kubitangaza bagiye kubigenza bate bagiye kubyitwaramo bate bagiye kubikoramo bate niho twavugiye ngo insanganyamatsiko ikomeye cyane ntimugire ngo turi kuvuga ibyo tutazi bagiye kurasa indege ya kajugujugu babishyira abarundi nkeka ko mutegereje icyo ndi bubabwire kuri iyo ngingo kandi koko ndakibabwira ariko sicyo turi buhereho icyo turi buhereho kirakomeye ni icyo kibazo nyine kira Philibert Depite Philibert ari kuvuga ngo nibareke kuvuga ko Kagame yapfuye tumaze amezi asaga 7 tubivuga uwo muntu twamuhaye ikizami cyoroshye cyane tuti nta uri president w'Abanyarwanda urabihemberwa n'umwanya uriho suku buntu suku dukunze cyane utugiriye ubuntu utugiriye impuhwe bituma uri president wa Repubulika ntabwo ari byo ni umurimo uguhemba w'icyubahiro kidasanzwe ububasha bwinshi waguhaye ubutunzi bwinshi ugomba gukora the job ntabwo ari ukwinginga si ukukwingingiriza Perezida Paul Kagame nta burenganzira afite bwo kutwihisha ibyo tumaze amezi 7 tubivuga ngo abanyarwanda banyure muri coronavirus bamburwa uburenganzira bwabo bafungirwe mu nzu ntagire icyo avuga ntagaragare ntabwo ibyo ngibyo bifite uburenganzira ariko twaje gusanga turi kwibeshya turi kuvugana n'umurambo umuntu yararwaye yararembye yarazahaye ntibabitubwira bashinzwe kubitubwira barinumira umuntu avamo umwuka ntibabitubwira tumuye ikizami tuti noneho niba ukiriho ko abantu bawe bakomeza kudushuka ngo uriho jya hagaragara abaturage bakubone ariko ibyo ndongera kubibutsa ko ntabwo ari ibitekerezo twari twitekereje si ibyo twarose si ibyo twemera si ibyo dukeka ni amakuru twari dufite y'ubwo burwayi bw'ukuntu yarembye akazahara uko yagiye muri Israheli uko yavuyeyo bigoranye yenda kuvamo umwuka uko yageze i Kigali uko byifashe ubu ngubu tugasaba Janete ngo natubwire navuguruza amakuru turi kuvuga ko Kagame yapfuye byaramunaniye aho tugeze rero abantu babonye umwanya wo kubitega amatwi ntawe utabizi hari abantu bajya bishuka ngo mu Rwanda rwose ngo ntabwo ngo batunze ngo internet ngo na smartphone ngo bura ngo abaturage ntibabizi murishuka u Rwanda ni igihugu bita de tradition orale hari radio ikora kurusha za internet zose ikora kurusha amateleviziyo yose yitwa radio Runwa umuntu umwe arabisoma akabibwira 10 bakabibwira 100 bakabibwira igihumbi igihugu cyose inkuru karari gikwiriye yenda bikajya bihindukaho gatoya akazamo n'impuha ntizibura na amategeko y'igihuha ariko amakuru yo bakayamenya wenda tuzuye atanoza ariko barayamenya abanyarwanda ntawe uyobe ko Kagame yapfuye ngo bose barabizi muzajye mu giturage hehe guhera mu majyaruguru kugera mu majyepfo guhera iburasirazuba kugera iburengerazuba abanyarwanda barabizi n'abatabizi babibwirwa n'ibitangazamakuru byo mu Rwanda buri munsi nta munsi batabivuga icyo nshaka kuvuga ni ikirere icyo nshaka kuvuga abantu ntibakinishe iyi nkuru iyi ni inkuru ikomeye cyane urupfu rwa Perezida Kagame ntabwo ari ibintu bisanzwe nko kwivugira ngo harabagize ubukwe ngo hari ahantu habaye inkangu amakuru y'urupfu rwa Perezida Paul Kagame ni amakuru afite ingaruka zikomeye ku gihugu cy'u Rwanda no ku karere ndetse ubu rero abantu nshaka kusaba abanyapolitiki bose icyo babitekereza baricecekeye barinumiye barabyihoreye cyangwa se bagakora nkaho Kagame ari nagira ngo nehere ikizami abayoboke ntabwo ari ikizami n'igitekerezo abayoboke b'amashyaka ya politiki mumbwirira abari deribani guhera kuri FPR abantu bo muri FPR inkotanyi bwa mbere na mbere mumbarize abayobozi banyu bati perezida wacu ari Perezida Paul Kagame ni mutwereke imbere y'abaturage muve mu itekinika ryo kuri murandasi no mu ikoranabuhanga no mu mafilimi nk'ayo muri Hollywood mutwereke perezida ajya agaragara ariho cyangwa yarapfuye ikibazo ni cyo gusa ariho cyangwa yarapfuye niba ariho ni mu mutwereke niba yarapfuye ni mu bitangaza iyo ni FPR abanyarwanda kazima mu ishyaka rya FPR inkotanyi nako si ishyaka da n'umuryango ntago ari ishyaka aba mu muryango wa RPF rero mwebwe baba abasirikari babe abasivili ni mubaza abayobozi banyu bareke kubashuka ngo Perezida Paul Kagame arihe mubaze yarapfuye cyangwa ariho icyo kibazo ni ingenzi cyane kandi kigiye kugira ingaruka zikomeye ku gihugu no ku karere Paul Kagame ariho cyangwa yarapfuye ni mutinyuke mubaze
ntabwo ari inkuru za Padiri Thomas gusa, niba ariko mu byumba ibyo birabareba n'ibibagwa ku mutwe ntimuzambaze. Ngenza abana naramaze amezi menshi mbaburira mutumva. Ubu igihe kirageze ngo muhaguruke namwe mufate mu ijosi abayobozi b'amashyaka yanyu mubabaze, buri wese avuga icyo abitekereza. Abo muri RPF bari bo muhera ku batubwire Perezida Kagame aracyahumeka cyangwa arapfuye nk'uko Padiri Thomas abitangaza kandi avuga ko ari amakuru mu bibabaza. Niba bashukashwe ngo ararwaye ngo mukanya baramubereka ari muzima, yagiye gusinya imihigo, mukanya kajya bakatubwira ko nta naho yagiye, yagiye kubona n'abanyeshuri b'abasirikare, abanyeshuri bakivugira bati uwo muntu ntawe twabonye, mukandi kanya ngo sinzi abo babonanye ngo kuri murandasi. Ibyo bintu ni mubazi ikibazo neza kumugaragara, niba ngombwa mujye mu muhanda mujye kubibaza. Paul Kagame ariho cyangwa yarapfuye? Ibintu ni bibiri, nta cya gatatu gihari. Niba arwaye bamwerekana arwaye, ngo nyine babyerekane babivuge, uretse ko biri bubagore. Niba avuge ariho cyangwa yarapfuye. Niba ariho nagaragara imbere y'abaturage, niba atariho kandi nabyo bigaragare, igihugu ntijakomeza kuzirikwa ku murambo gusa ubuziraherezo. Andi mashyaka yose akufatanya na RPF, abayobozi bayo nubwo ari imyanya gusa bishakira, ariko bari bakwiye gusubiza abarwanashyaka babo niba bakibaho, uretse ko numvise ngo bo birirwa barokrita abantu ahubwo bigendera muri FPR. Ayo mashyaka yose avuga ko afatanyije na FPR nta kibaho, abaho FPR yonyine niyo barokritira abantu gusa. Ariko niba hari abantu bakiya bakirimo, mubaza abo barideri banyu muti Paul Kagame ari hehe, yarapfuye cyangwa ari? Très important, ikintu cy'ingenzi cyane. Amashyaka ya opposition yaba ari mu gihugu yaba ari hanze, buri muyobozi w'ishyaka afate position, atubwire niba Paul Kagame ariho cyangwa niba yarapfuye. Ibintu ni bibiri, icyo kizami ndi cyoroshye. Ngo kuvuga ngo ariho baragomba kumubereka, bamubereke bamukubwire niba baramubonye, bakubwire niba baramubonye. Niba yarapfuye bifite izindi ngaruka, kuko agomba gusimbuzwa. Igihugu cyose ntikizaguma gutyo bavuga ngo gifite umuperezida kandi adahari. Nta kigaragara mu Rwanda, nta kigaragara mu Rwanda rw'amahanga. Hari ishyaka numvise ejo bundi nashimye cyane, ishyaka nashimye cyane ryitwa Green Party. Green Party muri Kongere babajije icyo kibazo, bakibajije mu buryo bwabo kugira ngo baramuke, ariko barakibajije nibura batari ko ziramva. Padiri Thomas yirirwa avuga ngo nta twari dukwiye kuzirwanya, aravuga ukuri rwose. Uriya mugabo ahubwo Frank Habineza uzazamure mu ntera, uriya mugabo bajije kira kibazo. Padiri Thomas yirirwa avuga impango perezida yarapfuye, ubu se tubibyitwaremo dute koko? Urabyumva nyine nta kundi yabivuga nawe. Tumwamagane rero, niba ari kuvuga impuha tumwamagane, ariko kugira ngo mumwamagane muragomba kubanza Frank abanza berekeho Perezida Paul Kagame ari, abanza mubereke muvugane mubone ko ariho. Hanyuma impuha rwose nanjye nzabafasha kuzamagana, nzaba uwa mbere kuzamagana ati yewe zabyandi byari impuha wa mugane ntibibaye ibyo. Abo muri party Green Party ikibazo bacyumvise ko ari ikibazo bakigeza no muri Kongere y'ishyaka ryabo. Icyo kibazo cyabajijwe, muri abantu babagabo mwebwe rwose, uhereye kuri Frank, muri abantu babagabo. Ariko icyo kibazo Frank ugomba kugisubiza nyine, Kagame ariho cyangwa ntaho uri. Subiza abo bayoboke bari kukubaza. Naho ubundi nutanyamagana kandi babigusabye, uzaba nawe utakiyora neza Frank, nubwo ntacyo dupfa ndabizi neza. Ariko ugomba icyo kibazo gisubize, kandi wibonera Paul Kagame n'amaso yawe ukabona ari muzima. Nibura kimwe kizaba gikemutse, n'ubundi kumubona ntacyo bimaze atari gukorera abanyarwanda. Ubundi nicyo kibazo nyakibazo. Niba hari agomba gusobanura impamvu adakorera abanyarwanda ngo agaragare, agira icyo avuga kuri kariya karengane kose gahari kabarnyahe, abamburwa amasambu yabo, abamotari batagangajwe basigingijwe, abamburwa abari kwirukanwa mu bibanza byabo iyo ngiyo za Karisimbi. Icyo ni ikibazo tuzibaza nyuma. Niba hari nimubaze mugaragaze mbere na mbere, tutamurenganya ngo nakore kandi yarapfuye byararangiye. Ese turamubaza ngo nakemura ibibazo. Hari abakecuru ejo nabaza ati rwose twagira Perezida wa Repubulika niwe wenyine wadukemurira iki kibazo, tidora aho bahuze berekana amasambu kuri za kamera na za video. Twagira amezi yose ashize abanyarwanda bamuhamagara uwo muperezida yagiye, ariko ararengana. Perezida yarapfuye abantu barabiduhisha. Amashyaka ya politiki nave mu mikino, ariko nave mu mikino ni politiki nyabaki mukora mu gihe umukuru w'igihugu apfa kamara amezi 7 ntacyo mukora. Mwirangariye mwirebera babereka filime ngiye muri Hollywood mukavuga ngo mwabonye ngo Kagame. Ubu se mwamubonye amaziki, mwamubonye se muri Hollywood yakemuye ibibazo by'abaturage se? Niba dukora politiki no kugira ngo ubutegetsi bube ubutegetsi bw'abanyarwanda bubakorera gukemura ibibazo byabo, politiki turi gukora muri aya mezi umuntu yarapfuye ntacyo dukora, iyo ni politiki nyabaki. Mwegure mwese mwigendere mundeke jewe ndagakora nibura nanjye ndabivuga. Yego nanjye singuyeho karagatsiko, ariko niba mushaka ko dukora politiki muze dukore politiki nya politiki, muve mu mayeri. Niba bifite inyungu ko bitamenyekana nawe uvuge uti agomba kuba yarapfuye ariko simfite inyungu mu kubivuga, bijyahagaragara bimenyekane. Iyi politiki muri gukora ni politiki nyabaki. Umukuru w'igihugu yarapfuye, niba mudashaka kuba kuyobora igihugu muri gukora politiki yindi yitwa ngiki.
iyo politiki yitwa ngo iki muyidusobanurira izina ryayo? Perezida arapfuye, tuve mu manyanga, tuve mu buhendanye, tuve mu kwigoronzora abantu batazi ibyo barimo babeshya. No, igihe kirageze buri munyapolitiki afate position kuri iki kibazo. Kagame arahari cyangwa ntahari? Niba udashobora gufata position kuri iki kibazo, ntabwo uri umunyapolitiki. Sezera wigendere. Uramutse uri muri societe civile wavuga uti ngewe ibyo bya perezida ntibindeba, icyo ndeba nuko abaturage bari kurengana cyangwa se batari kurengana, byumvikana. Ariko niba gutwa umunyapolitiki, uyobora ishyaka rya politiki, uyobora coalition ya politiki, uyobora umutwe wa gisirikare, nta turi kuvuga ku rupfu rwa Kagame. Alors uri gukora politiki bwoko umuntu yarapfuye. Ahubwo ndabahamagara ngo muze turebe ko twashyiraho undi mukuru w'igihugu, mwebwe ngo mukirebera filime, mukirebera igihe cyageze abanyarwandakazi ngo iki kibazo gisubizwe. Kagame niba ariho najye hagaragara, ngiye mpinduka umunyakinyoma ntacyo bintwaye, ubwo tuzabisobanura. Najye ahagaragara. Dore ejo bundi sinirwa asubira mu bintu byabaye byose, abandi bamutegereje bakamubura. Mu karere barategereje, bagire za Somegoma baramubuze. Ejo bundi hasigaye iminsi ngahera itageze ku 10 gusa, mu minsi 10 mu byumweru bibiri bitageze, perezida wo muri Tanzania yatowe ararahira. Ari burahire. Nimutabona, nicyo kimenyetso cya nyuma mbahaye, nimutabona Kagame muri Tanzania, fini mwese mukore declaration ko Kagame yapfuye, ubundi muze twumvikana icyo tugomba gukora. Kora amakipe, dukore politiki nyapolitiki. Ibintu by'ubuhendanyi by'ingotanyi byo kudushukashwa ziducurika ziducuranura bizidukinisha ibya muzungu na rara, reka no kubihagarika muri uku kwezi. Ukwezi kwageze ko gukemura ibibazo, no kwa 11. Kwa 11 niho revolution izigomba kubaho. Niho revolution zigomba kubaho. Iki ngiki wabura umunyapolitiki kumva ari ikibazo cyoroshye koko? Wabura ikibazo wakumva ari ikibazo cyoroshye? Kagame ari hehe? Yarapfuye. Niba hari nagaragare imbere y'abaturage, igi akomeza ahagarara igihugu mu ruhando rw'amahanga. Ejo bundi tuzamone muri Tanzania yagiye mwirahira, icyo kiraba kivuye mu nzira. Ndumva nta kintu ndi buvuge kuri icyo kibazo. Ni inshingano abanyarwandakazi mwese muzi ko mushyigikira amashyaka ya politiki, ntiwongere gutanga umusanzu mu ishyaka ritagusubije icyo kibazo. Ntugire ikintu wongera kubashyigikiraho batagusubije abayobozi bawe icyo kibazo. Kagame ariho cyangwa ntari? Niba ariho nagaragare. Azagaragarira he? Najye kuri stade yereka abanyarwanda mbese ave muri murandasi. Yabaye umujiki, yabaye umuki. Najye mu ruhando rw'amahanga, nagera muri Tanzania yasuye abantu muri Tanzania, ntabwo turi bubihakana. Mu minsi ishize muri buka ngo azajya muri Malawi, ngo azajya hehe ku munota wa nyuma byose bikarana. Ngo banza ngo indege ngo yagurutse ngo igera muri Amerika. Indege se na Kagame cyangwa Kagame ni umuderivu w'indege? Niyerekane nkuko twabisanga tumubone ko ariho. Ibintu by'ikinamico irye n'abarore za sinema zidasobanutse, finish. Ntimwongere kubikurikira ibyo ngibyo. Najya hagaragara, nabyo amafilime n'amavideo turabihaza. Icya kabiri nshaka kuvuga, ejo nababwiye ko hari ibibazo bibiri turi gusuzuma, turi gukora enquete zihambaye, nako ni bitatu. Icya mbere nicyo bari gukora iki kuri Karisimbi. Muri Karisimbi hari kubera iki? Bari gukora iki muri Karisimbi ko bahasize quartier general? Icya kabiri, umukobwa wa Kagame ari kujya mu Bugesera buri munsi gukora iki? Buri munsi bafunga imihanda babuza abantu kugenda. Umukobwa wa Kagame ari kujya mu Bugesera gukora iki? Ese agiye adafunze imihanda buri byamutwara iki? Afite business bwoko cyari gukorayo buri munsi ku buryo bafungira abantu imihanda bakabura aho banyura. Icyo ngicyo ni ikintu gikomeye rwose. Icyo cyo muri Karisimbi, icyo ngicyo cyo mu Bugesera, harya nambabwiye bibiri cyangwa nambabwiye bitatu. Icya gatatu nacyo ndakibuka, banza kibagiwanza ntangiye gusaza. Ega iminsi baye myinshi. Muri Karisimbi twatangiye kukibona. Umva rero abanyarwandakazi, muri Karisimbi hari kubera ikintu gikomeye cyane. Icyo kintu gikomeye gifitanye isano n'ibintu byitwa, mwigeze kumva mu minsi ishize perezida wa Green Party yigeze kubyamagana ngo barashaka kubaka ngo centrale nucléaire mu Rwanda, za ngufu za kirimbuzi ariko ngo zishobora kurema n'amashanyarazi. Baratubeshyaga. Ahubwo bari muri business ifite amamiliyoni agomba kwinjira mu muryango wa Kagame yo kwakira ibyitwa les déchets radioactifs. No kuvuga aba bafite za izi nganda zirema ziriya nanjye kuvuga ngo ziriya bombe atomique nizo zari ziremye muri uranium enrichi. Ibi ngibi nyine abazungu bo bari gusenya, bari kubona ko bibafitiye ingaruka zikomeye cyane, kubera ko ziriya centrale nucléaire sinzi ko ndibuvuge mu Kinyarwanda rwose, birangoye cyane. Zigira ingorane zo kugira za déchets radioactifs zigirira n'aba abaturage cyane. Kuzikingura no kuzitereta bikagorana, bigatwara n'amafaranga menshi. Ino mu Burayi byarabagoye. Ibihugu bikomerewe n'ibyo mu Burayi bifite centrale nucléaire, ibihugu byo muri Aziya cyane cyane Ubushinwa n'Uburusiya.
noneho bakagomba gutanga amafaranga menshi no kugira ngo ibihugu by'abashonji byakire izo deshe zigeze mu gihugu zikora iki? Zibicira ubuzima, zikabica, zikabateza indwara, zikabamara. I Kigali rero Kagame wikundira amafaranga, sinjya ndeka kuritekerezaho ryaba muhanuzi rwose rwabujindiri ngo rurya ntiruhage, ariko abahanuzi bazi kwita amazina no kuri kw'Imana, ngo rwabujindiri rurya ntiruhage, rurya karibwa n'akataribwa. yemeye ko baza guhamba izo deshe mu Rwanda, nibyo bari gucukurira hariya muri Karisimbi, mujye kurebamo. Buri abaturage bahariya rero ejo bundi muramushize kubera ibyo bintu bari guhambamo, kandi ntimumenya impamvu mushize, ni ibyo birozi bari guhambamo hariya. Biriya birozi bizabazamo, bizabamara, indwara bizabatera za kanseri ntimuzazikira, bishobora no kubaturikana bikaba batwika abo ngabo ruhengeri yose mugatokombera. Kubera iki? Inda ndende bari kubicukura. Kagame umuryango we niwo ugomba guhembwa ayo mamiliyoni, yenda bararangije no kuyafata, naho mwebwe bagiye kubazanira deshe radioactive. Nibyo bari gukora. Abo bantu bagomba kwirukanwa aho hantu, aho hantu. Ibintu byo kutuzanira ibirozi byo kuzica abaturage bakabihamba aho ngaho, bo bakarya amafaranga, abaturage bagasigarana urupfu, ibyo bintu byagombye guhagarikwa hakiri kare. Ubwo mbaye mbibaburiye, ariko nzongera mbigarukeho. Ibyo umukobwa wa Kagame mu Bugesera nabyo tuzaba tubireba buri munsi ngo bagafunga umuhanda. Ariko so umukobwa agiye batagombye guhagarika imihanda ngo abantu babura aho banyura, akajya gutembe. Uwo mukobwa yaratowe, ni élu de la République, yaratowe. Uwo mukobwa ni perezida wa Repubulika. Uwo mukobwa ni igiki ufunga imihanda abantu bakabura aho banyura koko? Ariko ibyo biratuma mbabwira ikintu gikomeye mu Bugesera nta gitavuzwe. Bugesera agiye kubera ikintu gikomeye cyane. Banza ari nabyo bari kujya gutegura buri munsi. Bugesera agiye kubera ikintu gikomeye cyane. Dufite ikibazo kira ndi kubabwira ngo nimubaze banyarwandakazi, kira kibazo ndi kubabwira ngo nimubaze Perezida Paul Kagame ariho, niba ariho niyerekana. Yarapfuye nibitangazwe, anasimburwe. Kandi tumaze igihe tubivuga, tuzaba ko tutabivuze, abandi bakaduhakanira ngo arahari. Ariko bari mu kibazo kuko bagomba kubisobanura. Umunsi umwe bagomba kubisobanura abanyarwanda, bagomba kubisobanura. Bagiye kubibabwira rero, bagiye kuzakora annonce bazagiye kuzayikora. Ariko kuyikora kuvuga gusa ngo nkuko padiri yajyaga bivuga ngo Kagame yarapfuye turabiceceka, ntabyo muteze kumva. Ibyo ngibyo ntabyo bazavuga. Bagomba kubona rero ikintu bababwira. Ikintu bababwira ni iki? Ni uko urupfu rwa Kagame bagomba kurutangaza nk'apfuye ako kanya, kandi bakarubyaza umusaruro. Bo niko bakora nyine. Bose wagira ngo banduye indwara yo kuba barujindiri, rurya ntiruhage, rukarya karibwa n'akataribwa. Bagomba kubibabwira. Ariko urupfu rwe ntabapfira ubusa burundu. Ariko nawe ushaka gutekereza Kagame upfuye nta n'isasu rivuze, nta n'umukubise urushyi. Oya, ntabwo bashaka kubabwira gutyo ko yapfa ubusa, gutyo ko yafumbira umunaba ngo birangire. Ntabwo ari cyo bashaka kubabwira. Amanyanga ageze kure rero, bategura uko bapanga uko bazabyikuramo bate. Bagomba kubabwira ko Kagame apfuye ako kanya. Hako bagura ko apfuye ako kanya se, bazababwira ko ari iki? Bazababwira ko koza accident y'imodoka se? Bazababwira ko agize gute? Byashobokaga. Bashoboka no kuvuga ko yarwaye agapfa, birashoboka rwose. Nta kibabuza kubivuga, ariko ntacyo bibamariye. Bashobora kuvuga ko agiye mu modoka akabagonza igiti, ntawe utakwicwa n'imodoka. Ibyo birashoboka rwose, ariko ntacyo bibamariye. Bagiye kubakorera agashya rero, bigeze kure ibyo mbabwira. Bagiye kubakorera agashya kuko bagiye kurasa indege. Bagiye kurasa imwe muri za ndege zabo za helicopter, hanyuma babwira ko Paul Kagame yari arimo, ko birangiye. Indege bazayitumura, mbabari umupilote uzaba yitwaye gusa ugiye kujyana nabyo. Indege barenda kuyitumura, ariko bazayirasira mu Bugesera. Indege bazayirasira mu Bugesera kubera iki? Kugira ngo bavuge ko icyambere kizatuma bayirasa, no kugira ngo bababwire nyine babyikuremo, bababwire ko Kagame ayiguyemo. Nta watangara bumvise ngo indege iraguye, Perezida Kagame ayiguyemo, n'uwamubanjirije nawe yaguye mu ndege nayo kandi irashwe. Bizabafasha kwikura mu isoni, z'uko nyine urupfu rwaye ako kanya. Ibyo padiri yanavugaga byari binyoma, nta n'uzaba akiri nabyibuka nimwumva ko indege yarashwe Paul Kagame akaba yapfuye. Ariko igikomeye kurushaho, kuki indege igomba kurasirwa mu Bugesera, nuko bagomba kuvuga ko Burundi buyirashe. Kubera icyo Abarundi bashaka banyumve, bashaka barurere. Ibyo byose ndi kubabwira, ibi ngibi babisuzumire hafi cyane. Kuki ari Abarundi bagomba kuyirasa? Bizaba bikemuye ibibazo byinshi mudashobora gutekereza. Abarundi niba turasira indege perezida wacu akagwamo, ikibazo cy'urubanza rwabo kizaba kirangiye, cyuko baturega ko natwe twarashe indege, perezida ntaryamira akayigwamo. Ntibazongera kubidushinja kandi nabo baturasiye indege. Rwose gikomeye cyane. Ariko icya kabiri bazaba batwaranjeho ni icyuko hazatangira intambara. Tuzatubonye impamvu yo gushyigikira abarwanya Burundi kugira ngo tujye gukuraho ubutegetsi i Burundi. Hazaba hatangiye iyo ntambara.
iyo ntambara rero ikaba ifite agaciro gakomeye, atari ku Burundi, abo bari gushuka i Burundi batera u Burundi bakabashyigikira sibo bazayikuramo inyungu ikomeye izabiri i Rwanda. Kubera iki? Kubera ko abazifatira ubutegetsi ntabwo bazaduha umwanya wo kongera kubiganiraho. Umujenerali bari bushyireho azaba agiye ku rugamba, abwira abanyarwanda ko agiye mu ntambara, ko agiye guteza intambara yo kumwimika. Mu yandi magambo, uko azaba arwana n'u Burundi niko azaba ari kwiyemeza ko ari we muyobozi w'u Rwanda ku buryo bugaragara. Abo bavugaga ibya demokarasi, abo bapadiri birirwa baririmba demokarasi baba bacicitse gatoya, undi abe yubaka ubutegetsi bwe buke buke mu gihe cy'intambara. Ngibyo ntabyo ubwo kandi byose nanabibabwiye. Nimubona indege imanutse mukumva ko ari Burundi wirashe, muzamenye ibyo ari byo. Intambara izaba iteye mu Rwanda, iteye ni Burundi. Intambara yo mu Rwanda no kugira ngo ishyireho ubutegetsi bushyashya bwa gisirikari, abanyapolitiki b'abasivili babura aho bahera, abashaka demokarasi babura aho bahera, ikibazo kibe kirakemutse. Gusimbura Kagame bibi birabaye, kuko birabagoye kuva ngo Kagame yapfuye hanyuma ngo ntibavuge uko ari gusimbura, kuko agomba gusimburwa mu buryo buteganyijwe n'itegeko nshinga. Tumaze iminsi tubabwira ko uwagombye kumusimbura nk'uko biteganyijwe n'ingingo y'105 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ari perezida w'inteko ishinga amategeko, umutwe wa Sena. Umutwe wa Sena niho wagombye kumusimbura, ariko ntibamushaka. Nibwo batamushaka rero bazashyiraho uwabo sinzi arindi. Ibyo ari byo byose uwo bazashyiraho bagomba kumushyigikiza intambara, kugira ngo tutabona umwanya wo kubaza icyo kibazo ko amategeko atakurikijwe. Ntawe bazi iby'amategeko kandi igihugu kiri mu ntambara. Ikindi nuko bazaba bari gushaka gukuraho ubutegetsi bwo mu Burundi batishimiye, bashyireho bashyigikire babandi bafite ingabo batoje. Ibyo byo ntawe utabizi. Bafite umutwe w'ingabo rwose z'abarundi n'abanyarwanda bavanze batoje zo gutera Burundi. Ikibazo nuko babuze opportunity yo kugira ngo intambara itangire. Ejo bundi rero perezida mushya w'u Burundi niba mugereka ko yarashe indege yakicana perezida wo mu Rwanda, n'amahanga azabyumva. N'amahanga yose azabyumva ati mwarashe indege y'abandi noneho mwicana perezida w'abandi, nta mpamvu yo kutabatera. Impamvu izaba yumvikaniza bigaragaye. Ubwo rero abarundi bashatse bamenya ubwenge bakaba bitegura ubwo iyo ntambara, ariko ntabwo ndi kuvuga ko batazi ubwenge, ntabwo aricyo mvuze rwose. Nzi ko babikurikira kundusha, ariko mube maso, mube menge, murye muri menge. Mu kandi kanya barabagerekaho ko mwarashe indege yo mu Rwanda, ko mwishe perezida wapfuye kera, wapfuye imbere ya Nkurunziza, wapfuye kera. Barabamwishyiraho ko ari mwe mu mwishe. Intambara ritera rero ko mwishe perezida w'abandi. Ibyo ngibyo muzabicikira, mutanye mushatse mwatangira mukanabyamagana mukanabyitegura. Ngibyo ibiri gupanga i Kigali. Ayo makuru ngo uyakura he padiri? Ayo makuru yakura he? Nasenga Imana nkavuga ntibizabe nkuko ndi kubivuga. Nyamara dore ngibi byaje ndabireba imbere yanjye, ngibi byaje. Indege iraraswa batubeshye ngo ni Kagame uguyemo, batubeshye ko ari abarundi bayitigize, akaduruvayo gatangire. Ya ntambara izamara abantu biratangiye. Abanyarwanda murayicikira intambara nk'iyo ngiyo. Ninde uzongera kwaza iby'urubanza rwa Ntaryamira? Ninde uzongera ku yewe kuyoborwa n'abantu batekereza urupfu gusa ni ikibazo gikomeye cyane. Kuyoborwa n'abantu batekereza kwica gusa ni ikibazo gikomeye cyane. Kagame ngibyo yatoje abantu, ngibyo murajya siby'u Rwanda, gutekereza kwica gusa, gutekereza kumena amaraso. Ntabwo ushobora gukora ikintu kinyuze muri negotiation ngo abantu bicare bumvikane baganire. Umuntu intambara ze zizakomeza aranapfuye, umuntu arwara rembe ave mu mwuka, abantu bagitekereza kwica. Ibi bintu koko ibintu tuzabikizwa n'iki mwuka byara? Turi gusenga dusaba amahoro mu karere no mu Rwanda, turi gusenga dusaba impinduka nziza, abandi bari gupanga intambara yo kurimbura abantu mu Rwanda no mu Burundi. Kongo nta niriwe mvuga, njya ndeba abantu birirwa bakerera amajosi muri Kongo, ukavuga utari ko se ubu turi mu kinyejana cyakanga abantu baracyakererwa amajosi gutyo. Shimye ko byabaye mu Rwanda imyaka 20 n'ingahira shize n'itanu. Nubu koko abantu baracyafata umuhoro bagacocanga umuntu bakamutema ijosi bakarikuraho n'ukuri, abandi bareba, abandi baturamye barebera bari kogeza ngo mukerere. Turi inyamaswa, turi abantu kare karere. Nanjye bago bagahambye nk'umusazi banza atari umwe gusa, banza atari ubu rero bigiye kongera kugaruka mu Rwanda no mu Burundi. Abantu bongera bakererana amajosi tureba ngo dufite ubutegetsi, abantu barebera baraho, abantu bajya hariya biherere barasa indege yabo nibarangiza babigereke ku bandi. Natwe tuti koko bari abantu n'abagome dore barasha indege bati bishe perezida wapfuye ryari kera. Umukobwa we byari kujya kureba mu Bugesera mu bicunge neza, eza ari gutegura imva ya se mu Bugesera, ari gutegura icyo afite business kimu presidence yimukiye mu Bugesera. Mu Bugesera hari iki ko nshimye ko kuri Karisimbi bari guhambayo les déchets radioactive mu Bugesera, aho bari guhambayo ibiki, bari gucukura ibiki, bari gukora ibiki. Umukobwa Kagame ari kujyayo buri munsi kujya gukora yo business bwoko ki. Mu Bugesera hagiye kubera iki? Mu Bugesera hagiye kubera ikintu ntibibatungure. Hari abantu bari kunyama ngo ubwo bivuze ntibazabikora, bazabuzwa se n'iki kubikora ko batumva. Baza umuhanuzi yahanuye, ntabwo ndi kubihanura kugira ngo bibe uko ndi kubivuga,
ndi kubihanura kugira ngo bari bashaka kubikora babe babihagaritse wenda barebe ikindi gisubizo kizima. Niyo mpamvu mpanura, rega ndi umuhanuzi mu byemere cyangwa mureke kubyemera, none se muragira ngo mbigenze gute? Ndabivuga kugira ngo niba bishoboka babihagarike, tutagira akaga mu Rwanda no mu Burundi, ababishinzwe bose babigiremo uruhare. Ubu rero twakora iki? Ntabwo ndi bubatindire mu kiganiro cy'uyu munsi rwose, ntabwo ndi batindire. Ubu ngubu abaturage bakwiye kubyitwaramo gute, abo mu Rwanda no mu Burundi, ariko sinshaka kwivanga mu byo mu Burundi. Burundi bufite ubutegetsi bwabo, Burundi burivugira, njye simvugira Burundi. Nubwo umunsi ndamutse ntoreye kuba perezida wa Repubulika, igihugu cya mbere nazasura ni Burundi rwose, kumugaragara nicyo gihugu nazasura. Bara n'abavandimwe bariya tuvuga rumwe. Igihe u Rwanda n'u Burundi bizabyumvikana neza bivuga rumwe, tuzatera imbere twembi, tuzatera imbere cyane rwose. Nicyo gihugu cya mbere umunsi ngiye natoreye kuba perezida wa Repubulika nzasura bidatinze muri icyo cyumweru, visite officielle. Abarundi nabo ndabibabwiye nzaza kubasura kubera ko ndabakunda, ariko ibihugu byacu ni ibihugu bivandimwe. Sinzi impamvu aba bantu bagomba kudupangira amanyanga ameze gutya kugira ngo dusubiranemo twongere twicane. Pourquoi? Rwose Imana yabashobora kuturinda ibi bintu, sinzi ukuntu twabigenza. Gusa perezida w'u Burundi nzi ko yumva ururimi ndi kuvuga, yibereye muri visite bari gutembera, ari gusura ibindi bihugu. Abiwacu ngo habayeho ngo COVID-19 ngo ntibashaka gusohoka, abaturage bose nta kibazo barahari, ngo perezida wacu ngo niwe wakabwa cyane gatinya COVID, ngo udashobora gusunutsa ubuzuru hasi hanze ngo COVID tamufa. Ariko abaperezida baramwira n'ukuri kw'Imana, perezida utinya mikorobe, abaturage bataye hanze ngo asohotse ngo COVID ngo yamwica ngo yamurangiza. Nako Kagame mana yanjye arakenera ahubwo famille izandorere kumubera avoka, kuko ibintu byose bamugerekaho yari ipfiriye birababaje mu by'ukuri. Kumugerekaho ubwo nigeze kuganira ibyo kandi bazanira bibabwiye, banza ntangiye gusaza nsigaye nisubiramo kenshi. Nigeze kuganira n'abantu bazi Kagame babanye nawe, ngi sinigeze mubona uko mumbona, uko sinigeze mubona n'amaso yawe. Ibyo biganiro ndabikunda mu by'ukuri, byo kuvuga abakuru b'ibihugu mbimazemo n'igihe, kandi najyaga negera abasaza nkabaza ni Kayibanda yari ameze ate, iyo wamubwiraga ikintu yagusubizaga ate. N'ubu ndacyabaza sindabihaga. Habyarimana yari ameze ate, yakoraga ate, yasubizaga ate. Ibyo ndabikunda cyane. Na Kagame ndamubaza, na Kagame naramubajije. Ahubwo nibagiye kubaza pasiteri wese niwe mubaza. Pasiteri wihangane basi ntakundi. Nibabaze wowe siniriwe mbaza ngo wabigenza gute, wihangane wowe wize ku Nyundo nta kibazo, ubwo wenda bajya kuvuga ikilatini. Nigeze kukubona rimwe gusa Ikabwayi uri kwirimbira ikilatini hamwe natwe bamaze kugukuraho, ariko wihangane basi Imana izagufasha. Kagame rero naramubajije, Kagame ateye ate? Bakambwira iby'ubugome, abandi bakambwira ko avuga makeya, bakambwira uko ateye. Ariko hari umuntu w'umuhanga nigeze kubaza kandi w'umunyapolitiki ukomeye wigeze kumubira iruhande, arambwira ati Kagame yansobanuriye ko ikintu yanga ari kuba kuri defensive. Ibyo ntajya kandi koko rero abamuzi barabivuga, kuba kuri defensive no kuvuga ngo kwidefanda, wisobanura, arataka we, ntabwo ajya mu kwisobanura. Kumva Kagame amaze amezi 6 nanjye ubwanjye namushyize kuri defensive. Uwo ni Kagame kuko aracyabaho, yisobanura ngo uyu mupadiri burango araza kumbeshyira ngo narapfuye, ngo uyu mupadiri ngo burango mukanya ngo araza kuvuga ngo singiye. Ntabwo ari Kagame mwuka byaramo, ntimukabeshyire Kagame, mukabeshyire Kagame ngo burase ngo ura mupadiri ngo burase ngo arongera avuge ngo narapfuye buriya kandi disi. Ariko uwo Kagame we mwamukuye, nubwo nanjye ntamubonye n'amaso yanjye, ariko nkurikije ibyo abandi babwiye, ça c'est pas Kagame, uwo ntabwo ari Kagame. Kagame yarapfuye, anamwarira, byararangiye rwose. Ari fariki dunia, yarapfuye. Kagame widefanda umeza ngahe? Kagame ngira ngo niyo yaba ari mu bitaro, koroni mumereye nabi, yapfa gufata mikoro nibura akanduka ku mukecuru wanjye nkamenye ko ari we, atarabikora. Najye mureka kubeshyira Kagame koko. Kagame yarapfuye, byararangiye. Ahubwo ikibazo ni ingaruka z'uwo murambo zigiye kudukoraho no kudukurura umuvumo twese mu Rwanda no mu Burundi. Ngibi nibyo bigiye kuba. Abadashaka kurekura ubutegetsi barashaka kubwihambiraho, kubukomeraho, hanyuma badukururisha, baduteza Abarundi nabo bazi kudefanda igihugu cyabo, gize se bazatworohera bo, kandi ni inshingano kuri bo, bagomba kudefanda igihugu cyabo. Mukanya nibaza kubabeshyira Abarundi ngo mwarashe indege, nzaba narabibabwiye mwitegure kwirwanaho, ko barabateza amahanga ngo mwarashe indege mwishe umuperezida wapfuye kera ndamwarira. Tubigenze gute? Dukora iki abanyarwandakazi mu nyumva? Dukora iki? Tongera kubwira inzego zishinzwe umutekano mu Rwanda, cyane polisi n'igisirikare, arashinzwe igisirikare, bari abofisiye bakuru. Mwigeze kurwana kera mukiri batoya muri za 90, ubu murakuze, benshi muri mwebwe barashaje,
mwifitiye abana, mwifitiye imiryango, mwifitiye imitungo. Iyi ntambara mushaka kujyamo ibamariye iki? Iyi ntambara yo kurwanira umurambo, iyi ntambara muratekereza ko muzayitsinda mwebwe? Iyi ntambara imaze iki? Umuntu ushaka kubashora mu ntambara arashaka iki? Kugira gusa ngo murwanirire imitungo y'umuryango ushaka kugumana ubutegetsi no kubutindana n'imeza ngahe ngo bakomeze bibi, bakomeze bacukure bahambe les déchets radioactifs muri Karisimbi, bibonera amamiliyoni yabo, ubundi bazigurukire mu ndege zabo babasigaho ngaho. Iyi ntambara murabona ikwiye ko? Iyi ntambara murayishaka mwiki? Iyi ntambara mwayibujije kuba? Mwahagaritse abo bantu, abo bawiri na bajaneti birwa bapanga utuntu bashaka gushyira igihugu mu kaga, ari u Rwanda ari n'u Burundi, kubera inda zabo zonyine. Nta kintu mwakora ubwo ngubwo mwebwe? Niba bibananiye kubikora, amateka azabibabaza, kandi ntago muzahashirira, mureke muzasinye uzabica dore. Ariko izira ntambara mubwiyo nitwo mutazashirira. Intambara ngiraje yo kurasa helicopter no kubeshyira abarundi. Mwabonye abakongomani mugenda murabatobanga murica mukerera amajosi mugera Kinshasa. Abarundi nabo murabagira gutyo birabakundira. Mushatse mwakwitonda, mushatse mwashyira ubwenge ku gihe mukitonda. Abarundi murabagira gutyo muratekereza ko bikunda, mwaraforumye mufite ingabo mugize gute nizambuke ureko batazica amajosi mureba, namwe mukarangirira. Nimwambuke mureko batambuka kandi bakabatanga i Kigali. Mwakiza agapira hasi, uwo mupfu wanyu mukamushyingura. N'uwa mbere upfuye se? Kigeri yarapfuye, Rudahigwa yarapfuye, Musinga yarapfuye, bose barashyinguwe mu irimbi ry'abasokuruza. Ahubwo na Musinga tsoya kumureba iyo bamushyize hakurya iriya muri Ibushi, tumugarure nta kibazo. Ntabyarimana atahe bose bazataha, bakingurwe mu irimbi ry'intwari rindi tuzarema, atari rya rya Kagame. Izi ntambara murazishaka wiki? Kongo irabananiye mugiye mu Burundi, mugomba kubagereka w'icyaha batakoze kugira ngo buyame hose mwice, kubera famiye imwe gusa, inyungu za famiye imwe, kubera inyungu za famiye imwe gusa. Ingabo z'u Rwanda ndacyabafitiye icyizere. Ibi bintu mushatse kubihagarika mwabihagarika, ariko nimufata icyemezo, mufata igihe niki. Namwe mwibaze cya kibazo mubaza kuri bandi. Kagame ko ndaherutse kumubona arihe? Ngushinzwe ransenyuma ntushobora kubona umukuru w'igihugu hashize amezi angahe nturabona umukuru mu gihugu, mwabonanaga kabiri mu munsi, ntuherutse kumubona, ariko uracyaturamye ngo arahari, ngo buriye ngo wiriyambwe ngo arahari, ngo buriye arahari sari hehe? Inteko ishinga amategeko muraho muraturamye ngo mufite ngo president ngo buriya ngo arahari, barabatekinika mureba mugaceceka. Mwatoboye mukavuga ko umuntu ntawe mubona, muri bazabafunga mwese guhera kuwa mbere kugera kwa nyuma, muzabisobanura. Inteko ishinga amategeko zishinga amategeko y'ibihuha, inteko ishinzwe ibihuha, kurengera ibihuha. Guverinoma yo ntacyo nyivugaho, n'ubuna barabagaragu buwo murambo bo bakomeje kuvuga ngo umurambo wacu uracyari igihe bagihembwa bo nta kibazo. Guverinoma ntabwo iri hanze ya Kagame, we nta wabarenganya. Dogiteri Kiduma bamusinyishe bo n'ubundi nabe, ariko inteko ishinga amategeko mwe muhagarariye rubanda, muri ntumwa za rubanda. Ntabwo bishoboka ko mwakwemera gutyo ngo babashuke rimwe. Mugomba gushyira amategeko agenga igihugu, ngo babwire impuha ngo mwemere ngo arahari, ntawe uhari. Abacamanza mwe mushinzwe ubutabera mu gihugu, Cour supreme, wowe ugomba kutubwira niba uwo muntu yarapfuye cyangwa gihari. Uricecekeye urituramiye, wahunze igihugu ukavuga uti bari abantu bari kubeshya. Muzafungwa mwese nk'intera hamwe, mwese nk'intera hamwe. Ureke muzareba nk'intera hamwe. Ubu Rwanda mugiye kurushora, mugiye gutuma rujya mu ntambara n'abarundi, mwituramiye gutyo gusa ngo muri kurengera imbuga. Muraringira iki? Famiye imwe gusa. Kagame nta gihari, niba ari we mwatinyaga. Ine plus là anamwarira. Abanyarwanda mwabahinduye ibicucu, mwabahinduye iki? Muracangacanga, murabambura ibyabo, murakubita, murabariza, murabatera agahinda, murica abakizito, mugize gute? Mukagira ngo ibyo bintu nibizagira iherezo. Iherezo ryaje, yashiririye ubwonko, byararangiye. Bisugize ngo Imana ndihora ihozeyo. Kandi kuvuga nyamara mukayana bangiye gusenga di yo nanabyibagiwe. Mu masengesho turi gukora mu kanya saa 2 muzi cyo turi busabire inzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda. Mwumve ko turi n'abantu beza. Inteko ishinga amategeko na guverinoma nibo turi busabire mu kanya. Tusenga tunyagasare wabahaye urumuri, wabahaye roho mutagatifu, bari abantu bakamenya gutandukanya intambara bari kubashoramo itariyo. Turaza kubasabira gatura abantu beza, so ndabivuga ugize ngo ndabanga cyangwa ndabifuriza gupfa, ndakurahida. Ntabwo ariko ya mutahembwaga ntacyo nabavuga, murahembwa. Muhemberwa mwe gukwirakwiza impuha, muhemberwa guhishira ikinyoma kigiye kudukoraho kikatumara abantu, kikongera kikamena amaraso. Muza bari mu nteko ishinga amategeko mbere yanyu aho bari ubu ngubu,
muza bari muri guverinoma aho bari ubu ngubu, muza bari les hauts officiers bose aho bari ubu ngubu, barashize. Abadafungiye mu mahanga baguye mu mashyamba, abandi bafungiye mu Rwanda imyaka n'imyaka, abandi bari mu kuzimu. Ukuzimu kwanyu kwaje namwe rero ni nkayo yose, niba nta gikozwe, ariko muracyafite amahirwe, mwebwe muracyahumeka. Ubu ngubu mwakora ikintu. Les hauts officiers, iyo nkota mwitwaza niryo somo tuza gusoma none mu kanya. Iyo nkota mwitwaza ifite akamaro, kandi abaturage baba bayibahaye kugira ngo mubarengere, mubarwaneho. Ubuse muri kubarengera? Ntabwo ari inkota yenda ari Kalachnikov. Les hauts officiers, aba officiers bakuru b'Abanyarwanda, Kagame arabasuzuguye bihagije, ariko umuntu yagusuzuguye ntabwo abakwishe. Muracyahari, ntacyo mwakora. Baba tekinike, nimutwereke Kagame imbisi. Dore niwe chef supreme des armes, ni mu mutwereke. Najya agaragara mu musore aho ari, niba ari no mu bitaro, akaba ari no kuri brancard, akaba nafite, mwabonye president muri Gabo kuntu yaje ameze avuye muri ntuze, avuye aho yaragiye kwivura. Ni mumuzane mushyire ahantu hagaragara, mutwereke ko ibyo byuma bimurimo, turamusengera ntacyo azakira, ariko mu mutwereke. Ubwo mubabashuka ngo aracyahari, mwajya kumureba ngo ararwaye ngo arananiwe, niba mubereke ananiwe ntacyo bitwaye, ariko bamubereye yarapfuye, ntabwo azagaruka mu butegetsi. Mutwikiriye baringa yo kugira gusa ngo famille imwe ikomeze isahura igihugu. Famille imwe, one family ikomeze isahura igihugu, nibyo mutwikiriye, nibyo murengeye. Mwagombye kuba ingabo zirengera rubanda, mutari iz'umuntu. Noneho niba nimari n'iz'umuntu yarapfuye, nibura nimwe guke kuba ingabo zirengera rubanda. Ibyo birabananiye. Aha, niba mutumva ibyo birabareba. Nangiye kuvuga ngo sikiwe, ariko ntabyo mvuze. Abaturage murabikora gute? Abaturage mwebwe murahamagarirwa ibintu bibiri. Icyambere ni ukubwira abayobozi b'amashyaka yanyu niba muyarimo ko bababwira aho Kagame ari, bakamubereka. Niba ariho bamubereke, niba atariho bavuge ko yapfuye asimburwa. Uretse ibyo ngibyo, hari ibikorwa by'amoko abiri. Ibikorwa byo kwigomeka ni ngombwa aho bigeze, n'ibikorwa byo kwigorora. Ibintu bibiri. Ibikorwa byo kwigorora reka bari byo mperaho kubera ibyo Kizito yakomeje kudutoza mihigo, takamba senga asaba ubwiyunge bw'Abanyarwanda ngo tudasubira aho twavuye. Uko byagenda kose tugeze mu bihe bikomeye, bisaba ko kugira ngo tubashe kwatambuka tubasha kwigorora uko dushoboye kose. Kuko ari byo kugwira abandi neza. Ubushize narabibibutsaga nti niba hari uwo uzi ko famille yawe ihemukira mu baturage bawe, ubu noneho nta nkiko gacaca zikuri hejuru, nyaruka umubwira uti mumbabarire abe wacu numvise ko bahemutse, ariko nge sindi umuhemu, ndifuza kubana namwe neza. Niba uzi ko mwarabo mwanyangagije mukabishyuza ibyo batabatwaye, mukabagereka mukabogeraho uburumiro, mugatanga abantu, nyaruka wisabira imbabazi. Abanyarwanda mugirira neza, mutangira mukora ibikorwa byo gusabana, birashoboka. Aho kwishishanya no kubaha abantu bavuga bati bari n'abanzi, iyo ntambwe muyitera. Abaturage mwisangiwe mwebwe tari mwizo nzego z'ubuyobozi, abo mu nzego mubandekere gatoya, mubandekere mukanya mugiye kubona icyo bagiye kwikorera ubwabo, ishyano bagiye kwikururira. Ariko abaturage basanzwe bo mu Rwanda bose mwakwibaniye mu mahoro koko. Abahutu by'umwihariko n'abatutsi mwakwibaniye mukigorora. Niba hari aho habayeho guhemuka rwose, murebe ko iyo mwituriye iwanyu mu giturage, musanzwe musangira, musanzwe mushingirana, rwose uwo muco garuke uwo basajya batuzanyemo mu wanjye wo gucekana no gushinjanya ibinyoma no guhimba no kugambanirana birangire rwose. Nimutabikora ntabwo impinduka zigiye kuza zizabasiga amahoro. Muzamarana n'ubundi, muzamarana kandi si byo abantu bakwifuza. Byo n'ibikorwa byo kwigorora. Nyabuna mu minsi itaha ndasaba abandi bakomeza kuvuga ibikorwa byo kwigorora bakora, ngo mukomeze rwose mu bishake mu bitekereze, haboneka ibikorwa byinshi byo kwigorora bituma abantu bakomeza kubana. Muve mu bipindi bya FPR na Kagame babashukishaga, bamwe bahatwa avantage kugira ngo biyemere ku bandi cyangwa bacura abandi. Mugerageze gusaranganya muri iyi minsi, mugerageze mubyitoze, mufate ukwezi, amezi abiri, amezi atatu, icyo kibazo kugikemura ni ubushake gusa, nta kindi bisaba, nta ntambara bisaba rwose kugira ngo icyo kibazo mugikemure. Ibyo n'ibikorwa byo kwigorora bitabura. Mwumve, mutega amatwi indirimbo za Kizito Mihigo, ni umwana wacu, ni umwana wanyu, mwarabanye, mukomeze mwumve uko yaririmbaga. Yapfuye yicuza indirimbo yaririmbiye FPR. Iryo banga hagomba kuba hari abantu batari babizi. Yapfuye yicuza indirimbo zose yaririmbiye FPR, avuga ngo ni umusanzu ngo w'umuhanzi, yarazicuzaga. Kandi bibabwira ntabwo nabyumvise ngenyine. Hari umuntu ukunda kubabwira ngo yabyumvise, ngo yumvise ngo Kizito ngo avuga ngo ari mu buroko, ngo ari kumwe n'undi muntu. Uwo muntu yavugaga ni ngewe, nanjye mbabwiye ko uwo muntu twari kumwe. Yarabyumvise.
yibaza ati ariko abanyarwanda bamfashe bate kuri ibi ngibi kuri za ndirimbo nahimbaga hariya ntibure ntibatekereza ko nagiye muri FPR koko Kizito yapfuye byibaza ko yari amaze kubabona n'amaso yaragoragoje aragoragoza aririmba intare atazi kugiye kumurya aririmba iki yapfuye abyicuza ngiye yarabinyibwiriye kandi sinari ngiye nyine ndabibabwiye muzabaza uwo muvyeyi twari kumwe yarabyumvise abantu ntibumva ntabwo bumva uragoragoza ushaka kuzana ikiza santima nziza ntabwo babyumva bariyemera cyane mouvement politique extrêmement dangereux très dangereux niko yita FPR ya Kagame danger de mort hatari kufa ayant pour vision d'être un parti unique ngo barashaka kurya bonyine nta wundi babona ko bafatanya nuko Kizito yabyandike mu gitabo section 40 mugende mu bisomo ariko yarabinyibwiriye n'amatwi akiri muzima atari igitabo yarabinyibwiriye ingorane yahuye nazo uko yagoragoje akaba hafi agira ngo arebe ko yacengeza akantu kazima mutima w'abantu reka da ntabwo bivugana gukwiyemera no kugira ngo Kizito aratuje yabivuga burya atuje ashaka ikiza niyo mpamvu ibikorwa byo kwigora tutagomba kubirenza amaso ubutumwa bwe yavuze burakomeye cyane burakomeye tugomba kubwitaho kwigorora kandi muri uko kwigorora tukigorora dute abahemutse n'abahemukiwe bombi bashobora kuvamwa abatagatifu turi mu cyumweru cy'abatagatifu bose akira uru Rwanda mani horaho akira imitima yuzuye intimba akira izimfubyi n'abapfakazi akira abahemu n'abahemukiwe ubahinduremo abatagatifu akira imitima yuzuye urwango n'ubwigomeke agakomeza abahemutse n'abahemukiwe ubahinduremo abatagatifu nuko ko dushobora kumvikana tuvuze tuti stop reka tuve mu gusenya tujye mu kubaka abahemutse n'abahemukiwe bashobora no kwicarana bakumvikana turamutse tuvuze ngo kubaka igihugu cyacu twacyubaka pe kandi cyaba intangiriro rugero muri Afrika kuko mwamenye urupfu Rwanda rugari rwa Gasabo berisi yose ukwizera kuko we wamenye urupfu ereka abandi ko atari iherezo bereke ko ubuzima butivuganwa n'urupfu bereke ko urwango rutakibasha imitima y'abanyarwanda aho ngaho ariko sinzi niba ataribeshye yo mwumvise numva umutima umvuyemo bereke ko urwango rutakibasha imitima y'abanyarwanda ahubwo ntirwarayishoboye ahubwo rwarayirangije kabisa wenda we yari yarabigezeho ndi Kizito we wari warabigeze ariko twebwe turagowe kabisa urwango ruratubasha tubasha cyane cyane abategetsi batuma rwinjira mu baturage basanzwe abategetsi bapanga imigambi mibisha yo gutuma abanyarwanda bongera gupfa ubwo bakunda abanyarwanda noneho bagiye kwadukira n'abarundi nanone Kizito bahafi ikindi gikorwa rero ibikorwa byo kwigomeka none simbivuga cyane kubera ko navuze ibikorwa byo kwigorora ariko revolution igirwa mbere na mbere n'ibikorwa byo kwigomeka mu myinshi twakoze liste ndende babandi bavugaga bati ni mwange kunywa amazi yabo mwange kunywa amata yabo mwange ibikorwa byabo coronavirus yabyicotsemo ubundi yari guma mu rugo twivugiraga na mbere bavuga ni mukore guma mu rugo mwigumire mu rugo mubihorera abana ntibajye kwishuri none coronavirus yarabikoze ibikorera ubuntu nta n'iki twunguye ariko hari ibindi bikorwa bikomeye cyane hari umuntu twaraye tuganirije arambwira ati padiri uri kuvuga abarideri bo mu Rwanda nibyo uri kuvuga ko abagomba gukora revolution nyayo ya Kizito Mihigo arabo mu Rwanda nibyo ariko ari kintu uri guceceka ndetse ndi guceceka iki ati komeza ubwira abanyarwanda ngo urugamba rwo kwibohora ntirurwanwa n'imbunda gusa ni sawa ndabivuga rwose ariko ntugarukiraho ntuze ndongeraho iki ati hariho izindi ntwaro hariho izindi ntwaro ati hariho izindi ntwaro kandi zashobora zirankotanya tiyabaye izo ntwaro se zitari imbunda nizere ko utagiye kumbwira imihoro n'amacumu atoya ati ntabwo ari imihoro n'amacumu ati none se niki arambwira ati wigeze ubona abantu 40 mu Rwanda bakikije inkeragutabara imwe iri gukubita umwana w'umusore cyangwa w'umukobwa iri kumumena imsiko iri kumumena amatwi 40 bose bareba ntacyo bari gukora ti warabibonye ntinarabibonye none se abantu bateye gutyo bazibohora bati iyo nkeragutabara imwe cyangwa ebyiri cyangwa 3 ziri kwica umwana w'umusore abandi barangaye bababaye bigaragara ko bababaye batabyishimye ariko ntacyo bari gukora none se uragira ngo bigende gute tibabwire ngo nibatora amabuye
batore amabuye agura ngahe, batore amabuye bavudukana izo nkeragutabara maze ureko ikibazo kidakemuka. Nibashaka batora amabuye bagene i Kigali muri presidence barirukansa izo ntoragura amayugi yampaye. Ndavuga ati ibyo ntabyo nzavuga. Bibabwire banyarwandakazi ngo mufite amabuye, nimubone inkeragutabara ziri gucocanga umuntu zimurenganya, zifata umumotari zimwambure moto ye, murebe nimutora amabuye. Ayo mabuye nayo haraho yaburiye muri Kigali no mu Rwanda hose. Ndavuga ntabyo nzavuga danone, ntabyo mvuze. Muramenye abanyarwanda ntabwo mbabwiye ngo mutora amabuye, ariko nageze nijoro ndabitekereza wa mugani, ndavuga ndari kuse wa mugani. Icyo numvisemo abantu babiri cyangwa batatu bari kurenganya umuturage, abandi baturage bari aho bari kureba ntacyo bakoze. None se ubutwari buri hehe muri ibyo ngibyo? None se revolution bivuga iki? Revolution izatangira icyo gihe abantu 30-40 basingiriye za ntoragura amabuye ziri kurenganya umwana, ziri kurenganya umubyeyi, nabo bakamubwira ati arete, hagarara, niba udahagaze wese ntamenya agira abayakuyemo ndiyavamo. Ubwo rero n'abantu batangiye gutekereza ko bashobora gutora amabuye, ntoragura amabuye, igihe cyane gishobora kuba cyarangiye, revolution ishobora kuba yaje. Naha nsozereza iki kiganiro, ibikorwa byo kwigomeka bigomba kubaho, ariko nibitangire ku kurengera barengana ntimwemere. Nge nabivugaga mu magambo gusa, mvuga ni mwubura amaso mubwira abantu ko muri kurengana, ntago ari amagambo gusa. Rero igihe cy'ibikorwa cyaje, ntabwo ndi kwambura ngo mutore imihoro muteme bene wanyu. Uwo ngo yaravuze muzatora amabuye, nge nta nibyo mbabwiye, ariko nimuyatora ntabwo bizambabaza rwose. Nimutora amabuye mupfa kutatera umuntu urengana. Abahanuzi b'ibinyoma n'abayobozi b'abagizi ba nabi bashobora kwicishwa amabuye nta kibazo kirimo. Abayisilamu bo niko bajya babigenza, kwicishwa amabuye niko bajya babigenza mu bihugu by'abayisilamu. Cyakora twe ntabwo turi igihugu cy'abayisilamu kigendera ku matwara y'abayisilamu. Abayisilamu ntibanyumve nabi, igihugu kigendera ku matwara y'abayisilamu hari abantu bicishwa amabuye. Uwo ngo yaravuga ati no mu Rwanda hari bigiye kwagera. None abaturage ubambuye akarima kabo, ubambuye akazu kabo, kuri buriya bari abo kuri barinyahe batoye amabuye kabiri bakayatora. Twareba ko muzana ibifaru ngo muje kubarasa, mubizana mubijyana he? Batoye amabuye kabiri bari baza kubabyinaho ngo ni barwiyemeza mirimo bakabavundereza amabuye. Ubutaha mu cyumweru gikurikiye igisubizo cyaba cyabonetse cy'ibibazo byabo amabuye. Ariko muramenye ntimumbeshere ngo nge nabwiye abanyarwanda ngo batora amabuye. Muramenye mana yanjye ntimumbeshere, n'umuntu wabimbwiye gusa. Umuntu wabimbwiye ngo ari kubitekereza ko ariyo ntwaro abaturage baba basigaranye. Yampaye n'ingero ati intifada abo muri Palestina batoye amabuye badefia inarumetre puissante ya Israel. Amabuye abana batoye bavuga abantu bazaturenganya, tubone nicyo dukora, reka mbatera ibuye wenda bandase birangire ibuye. Yampaye ingero nk'ibihugu bingahe byabigenje gutyo. Se banyarwanda mutegereje ko kuko babatera amabuye? Abo bantu bo mu nteko ishinga amategeko badashaka kuvugira rubanda, mutegereje ko abaturage bazababwiza amabuye koko? Abo bashinzwe umutekano ngo ni inkeragutabara n'abapolisi badashobotse, babandi bajya bicira abantu mu Kivu banasamato, buriya wamuvundereza amabuye ngiye ndamuririra. Nta namisa namusabira yo kumusabira ngo ajye mu ijoro, ntayo namusabira rwose. Arasa amato y'abantu, arata abantu mu Kivu, buriya bamuvundereje amabuye kuko uhari uwamuririra nkuriya. Banyarwandakazi, reka nsoze iki kiganiro mbifuriza ko igihe cy'amagambo kirarangiye. Ibikorwa noneho, igikorwa cya mbere mu mbarize aho Kagame yagiye mubaza amashyaka yanyu. Niba usanga umuyobozi wanyu ajijingikanye atazi ibyari mu mwizire mu ishyaka ryanyu, ndababwira icyo tuzakora. Ndababwira rwose icyo tuzakora. Mushyigikire guverinoma y'u Rwanda ikora mu ngiro, ngenda ndababwira icyo tuzakora. No kujyana n'abantu batazi iyo bajya, ibyo mu bihagarike. Abari mu Rwanda kubona umuntu arengana muriba, mugafata amavideo umuntu bari kumukubita, namwe murasamaye muraho ngo baramurengagije disi, ngo baramwishe, ngo bamugiriye nabi, muraho gusa. Nta mabuye ari hafi aho muyatore. Sikiwe ngabo z'igihugu, mwebwe bajijisha barindagiza ngo murambo nguracyahumeka, mugira icyo mukora. Ibyo byose muturinde intambara n'abarundi. Abarundi n'abavandimwe bacu, nta mpamvu yo kurwana n'abarundi. Ngaho muramuke, Imana mwese bambera umugisha. Ariko igihe cy'ibikorwa kirageze, igihe cyo kuvuga amagambo gusa banza kirangiye. Ibikorwa byo kwigomeka ariko bijyana n'ibikorwa by'ubworoherane, ibikorwa byo kwigorora nabyo ntimubyibagirwe. Byo kwigorora nibyo nifuza gakora, ibyo byaba byinshi kurushaho. Ariko abantu bashaka kutuyoboza umurambo, subu bizarangira gute? Good night, murakoze cyane.